ubundi abantu benshi bashaka ko ariko ntangarega byanashoboka none se reba nk'iriya misozi iri hakurya harimo umuremure harimo umugufiya harimo ugigize gutya hari zo njya numva ngo zisa nk'ibere rya Bigogwe ngo hari n'iryo bita ngo ikiganiro kiba kuri Magic FM abantu get serious nukuvuga ngo mwebwe nimukazaye mutwara ibintu byose uko boye ubushobozi buranzajya indero ako me changer. Alors prends-moi tel que je suis et tu n'auras jamais à le regretter. Si tu m'aimes tel que je suis, tu pourras m'apprivoiser. Je suis comme je suis. J'aime la liberté. Je pourrais être fidèle. Alors prends-moi tel que je suis et tu n'auras jamais à le regretter. Si tu m'aimes tel que je suis, tu pourras m'apprivoiser. Mba mumeze neza. Aha. Ngabyumvise ariko je suis comme je suis. N'essaye pas de m'enfermer dans tes bras. Mwabonye ko nagarukanye mudu yindi noneho nagerageje gutuzamo gakeya ariko faut vous dire bonjour ou bonsoir selon l'occasion nkuko bisanzwe ibihe byiza cyane kuri mwese fikire ande rosireka tube tumuretse nguyu nawe abantu ntabwo bashaka kugufata nk'ukuri ngo banabigukundire cyangwa se babikubahire fine bake muri bo baragukunda nyine bakakubaha bakaguha respect uko bakubona nyine nuko gukomeze nanjye ubwanjye ntabwo njya nirirwa ndwana intambara yo kugerageza kwihindura nshaka kububona arimo sipa ntabwo ngenda umubikira ntabwo ndumubikira nta nubwo nigize nifuza ko mubikira sinzana umubikira ariko ababikira nda batajya ngo nuko yose ntabwo nigize mbaho ntuje meze gutya nta burere bumeze nk'ubwo nahawe mu by'ukuri ahubwo ngewe au contraire nakuriye ahantu bacurangaga bakundaga gucuranga aba onkle banje bakundaga kuba bakubita gitari nanjye ngahita nza ngashyiramo umuziki nyine w'amagambo bakunda kuririmba nibyo bintu nzi nakuriyemo tugatarama mfite onkle uvuza umuduri bene kiriya gicurangisho nyine kiba kiri igicuma urumva mfite abantu bacuranga abagitariste mu rwabo ibikoresho nibyo bintu nakuriye ahantu bacuranga nuzajya umuntu ukabona mpora nishimye ngiye nakuriye ahantu bacuranga nza kugira n'ubumenyi butandukanye ngenda nkura ahantu hatandukanye bitewe n'ahantu nagiye nyura ahantu nagiye nkora rero kuza ukambwira ngo nimvuge ngo ninjya kuvuga ngo nifate ntabwo nabishobora reka ngende nsomera nayo nindi gaso muzabimenyereye ko nge nsoma byo kumbwira ngo kuki wagaragaje inzoga ngo kuri kamera iyo nigaragaje mwe ko mugaragaza ibitabo byanyu n'ibindi byanyu mwemera mukumva nta kintu bibatwaye nta muntu nge nshirizemo umugozi ngasamwe ariko nta n'ugomba kumboha ngo amboheshe imyemerere nge mfite ibyo nemera nawe ufite ibyo yemera twubahana ndaje mukanya tuganire ariko ntabwo ndi urakare cyane hose ntabwo hose ndi urakare umunsi nawe akana keza kamana nsoma maze manuri vumbi maze manuri cyakanga ubwo nawe arabikora iyo unyoye ugashira inyota you drink responsibly nta cyaha mbibonamo nimba mwumva ko inzoga zitakagombye kugaragazwa muzasabe leta ikureho inganda zizikora yashoboka se ubundi impamvu abantu bahora bagirana amakimbirane
kako ni ukuvuga ngo nabivuga gute sinavuga ko buri gihe tuba dushaka ko ibintu byose bigenda ku murongo kandi aba perfectioniste buri abateza ibibazo byinshi aba perfectioniste ni abantu bahora bumva akantu kose kagomba kugenda ku murongo utagororotse utanyura iruhande ntabwo byashoboka ntabwo dushaka kuba perfect ntabwo bibaho sibyo noneho n'abandi nabo kubera ko bazi yuko abo bakurikira aba perfectioniste iteka bagahora bashaka kugorora ibintu byakunanira kubigorora ugahita wumva igice byakunanira kubigorora ugahita wumva urirekuye nyine ugashiduka waguye mu bintu ariko emera ugaragaza uri who you are nta kibazo kandi ukuri ntihagire umuntu bikumyegera ngo abikunengere ngo yumva agomba kugutwara mu gikapu cye agomba kugutwara mu gikapu se kubera iki uri wowe nawe niwe ahubwo mubahane mubaneho bwa buzima buvuga ngo ikintu tugomba gukora noneho turareka kubangamirana ibindi se ni ibiki ubuzima abantu benshi bakunda kuvuga ngo ni intambara yarango nemera ko ubuzima ari intambara ubuzima kenshi buba intambara iyo ni ukuvuga ngo iyo uzi icyo ushaka ntabwo ufata icyo ubonye sinzi umuntu wabivuze gutyo ubonye ntabwo nabasha kumukotinga ntamwibuka iyo uzi icyo ushaka ntabwo ufata icyo ubonye rero iyo ugize ingorane zo kubaho utazi icyo ushaka ugashiduka wafashe icyo udashaka icyo utari ukeneye mu ntambara urwana ugerageza kwiyambura cya kindi wafashe udashaka niho havukira intambara ngo ubuzima ni intambara ariko ubuzima ntabwo ari intambara ubuzima ni ibintu byakagombye kuba byiza abantu bakaryoherwa abantu bakabaho ubuzima buryoshye ntabwo ubuzima ari intambara urarwana nande se ninza gutangira kurwana niho ndi budatangirire kugenda ngirana amakimbirane n'abantu niwanze mushaka yaravuze ngo ntabwo umunezero w'umuntu uva mu bwinshi bw'ibyo atunze ntabwo umunezero w'umuntu uva mu bwinshi bw'ibyo atunze igitumira rero ku isi haba intambara nyinshi n'ingorane n'imibabaro kuri bamwe n'ubusumbane burenze n'ibiki ntuzabishakire mu kuvuga ngo ubuzima ni intambara oya ahubwo abantu benshi kubera ko batazi icyo bashaka cyangwa se abantu benshi kubera ko bafata n'ibyo badakeneye usanga umuntu atunze ibintu byinshi birenze ibyo akeneye noneho ariko ntibimuviremo umunezero kuko njyewe ndubara ntabwo wenda nemera biriya cyane muvuge ngo ni ijambo ry'Imana ariko nemera ko idufasha nemera ko hari ibintu byinshi dufasha ayo magambo bavuga ko Yesu yavuze niba koko yaranayavuze ntabwo ari ugushidikanya ariko bijye kumwanyumva reka mujye mugerageza kunyumva mangira ngo uwizera abyumve n'utizera nawe abyumve kugira ngo hataza kugira ugira ngo ndimo kunge ntabwo ndi umuvuga butumwa bamwe muravuga ngo mba ndimo no kwigisha ntabwo mba ndimo kwigisha ni ukuvuga ngo ubwinshi bw'umuntu niba umunezero w'umuntu niba utava mu bwinshi bw'ibyo atunze sibyo birangira hari abantu bashaka gutungishwa ibintu byinshi noneho bya bindi byinshi bikarangira barimo navuga ko n'ubundi ntabwo bazinezezwa n'ibyo batunze hanyuma bikarangira nyine hari abantu babayeho ubuzima bubi kubera ko mu by'ukuri abantu ntabwo bazi icyo bashaka ariko uramutse uzi neza icyo ushaka wajya ugura ibyo kurya ukagura ibyo kunywa ariko se buriya iterambere ku isi ryabahora simbizi reka mbivuye gutya ariko mvuge ko intambara turwana ibyo twita intambara turwana akenshi tuzirwana kubera ko hari igihe tuba twarabayeho tutazi kugira amahitamo y'icyo dukeneye noneho tukisanga twaragiye mu mahitamo atariyo ya mahitamo atariyo twabigarura inyuma mu kubigarura inyuma nyine akaba ariho intambara zivukira ariko ntekereza yuko abantu batangiye kwigishwa hakiri kare bakamenya icyo bakeneye action ubundi abantu benshi bashaka ko ariko ntabwo reka byanashoboka none se reba nk'iriya misozi iri hakurya harimo umuremure harimo umugufiya harimo ugigize gutya hari izo numva ngo zisa nk'ibere rya bigogwe ngo hari n'ibyo bita ngo hari ibyo bita ngo ibirunga ibirunga byo nabibonye ni kuvuga ngo hariho ntaho ntabibonye hariho ibirunga habaho n'ibibaya habaho n'amataba azamuka cyane n'amanuka muzajya mudufata gutyo niba ubona umuntu umwe aza akavuga neza ibintu byose bimeze nk'aho biri ku murongo fine ubwo nyine ni grâce ze navuga ko ni amahirwe ye njye ntafite cyangwa se wenda ariko se navuga ngo ni amahirwe ye ntafite oya ahubwo ni diversity ku isi ntabwo abantu bose bashobora kubaho nk'ubu ngubu twese iyo tuvuka dufite mu maso hasa twese tukaba dusa isi yari kuba nziza
n'umuhinzi w'ubusitani ntago ajya ashyiramo indabo zimwe, ntago ashobora gushyiramo ziriya hibiscus washyiremo bougainvillea ataye wapi, akubitamo na za kana, akazanamo n'ibiti by'amacunga. Imbere yanjye ndimo ndabona amapalmier, ndimo ndabona bya bindi bimeze nk'imizeti, ndabona izindi ndabo, habamo amapasiparumu, amaroma, anthurium, hakazamo amarose, hakazamo amalise, hakazamo ubwoko bw'indabo nyine butandukanye, kugira ngo hakaba n'izihingwa mu nzu, hakaba n'izihingwa hanze, hakabamo izitwa madamu, izitwa sasita. Izo ni ukuvuga ngo kugira ngo ubusitani bube bwiza nuko umuntu ahingamo ubwoko bw'indabo bitandukanye. Ni nako abantu tumeze, uzahura n'abagenda gake, uzahura n'abirukanka, uzahura n'abatagenda rwose na gake bakaryama, uzahura n'abanywa umutobe, uzahura n'abanywa n'akabyeri bitaryanye, ariko mama ushaka kuzana ibicaho ngaho. Yewe ndayemera kandi ntago nyemera kugira ngo abantu bajye kunywa barenze urugero batangire kubandikira nk'umuntu w'umukobwa kugeza ubwo simunenze ataza kugira ngo ataza no kunyumva kuko ni mushuti wanjye. Kugeza ubwo ujya kunywa ukajya kunywera mu ntara, warangiza ugafata imodoka ugiye kuva mu ntara ugatangira kuza i Kigali, wagere hagati gutya ugasanga polisi yaguteze ngo basigaye zitaza Sofia zira kamera zagukameye urimo wirukanka, sinzi ikiba kikwirukansa. Urumva urimo gukora amakosa, ushaka kwata ubuzima bwawe, ushaka gutwaya abantu ukabatesha ubuzima. Niba unyweye mu kirahuri kimwe, nywa agacupa kamwe, dore ngaka urumva ntabwo nyamvuga ngo zana kandi ntabwo bijya bibaho. Niyo haba ari muri hantu hari izubuntu ye ntabwo bijya binkundira, niyo haba ari mu bukwe ntabwo bijya bikunda kunkundira. Ntabwo ari kenshi wabona nafashe uducupa tubiri ngo njye kutunywa. Nkunywera ikizi, niba umuntu anywa agacupa kamwe k'amazi, kuki ugomba kunywa tune tw'inzoga, dutanu tw'inzoga, icyesi y'inzoga uyinywera iki? Ibintu byose ni mu mutwe, nuko bamaze kubisetinga, nuko bamaze kubipanga, nuko bavuze ngo njyewe nzanyanywa kamwe ukabyiyemeza. None se kwiyemeza bimaze iki? Twebwe Imana ntabwo yatugize ihene, Imana ntabwo yatugize inyamaswa zindi zitandukanye, yatugize abantu kugira ngo tugire ibitekerezo bitandukanye n'iby'inyamaswa ushobora kugenda ikarisha ikarenza urugero, ikabeze kirimo kurya imyumbati y'imitaminsi ariko ikayirya nk'iryo ubwatsi busanzwe. Urumva, niba nshaka kunywa amazi litiro, sibyo? Ntabwo nzagera ku nzoga ngo nywe litiro. Njye ndi umuntu. Inyamaswa yo irya ibyatsi ibiro 4, yagera no ku myumbati y'imitaminsi ikarya ibiro 4 kuko ntabwo ibizi, igashiduka yatumbye. Mujya mubona ihene ubundi kera zayazindicwa n'imyumbati, sinzi niba ngubu bikibaho, sibyo? Njye rero ntabwo ndi ihene yicwa n'imyumbati, sibyo? Ndabizi ko hano harimo alcohol, I know where hano harimo alcohol. Niyo mpamvu ngira gute, niyo mpamvu nywa kamwe. Kunza rero ukambwira ngo noneho ngo ko iki ngo ndashyize inzoga ngo kuri kamera, fine, ngo nyine wowe ni kubyumva wumva utayishyiraho, ariko nyine numvise nayigaragaza nta kintu bintwaye. Aho ngaho tuhave abandi unashakuje, ushaka ko hari ubwo nyine nanyoga amasantima cyangwa se ma feelings zanjye simbashe kuzikontrola, simbashe gukontrola ibyiyumvo byanjye n'amarangamutima, sibyo? Ariko ntabwo nakagombye kubigira ikibazo wenda ntangire kwikirpabiliza, ntangire kugira ubwoba no kugira isoni z'uko nagize amarangamutima narayagize nyine kandi nayagize ku mpamvu. Ariko ntekereza ko byose biterwa na nijoro byabaye ngombwa yuko njya gushaka kuri Google impamvu umuntu aba agira gutya amarangamutima gatabo. Njye mugerageza mutwumva, biriya nibyo bita trouble de personnalité. Haba hari impamvu runaka ko waranyuze mu bintu byakuhungabanyije, noneho akantu gatoya kajya gusa nabyo kagahita kakugira, ugahita ugira ngo n'ubundi ugiye kongera guhungabanywa. Nta kindi kibitera, nuko yako waranyuze mu bintu byagiye bigukandamiza, biguhemukira, cyangwa se abantu baguhemukiye. Noneho za mvugo bakoreshaga zo kugupfobya, za mvugo bakoreshaga zo kukujondera urwasi, za mvugo bakoreshaga zo kugutsikamira no kukubuza kuvuga, za mvugo bakoreshaga zo kukubwira ko ntacyo umaze, ko ntacyo uri cyo. Namaze igihe kinini cyane mbwirwa ko ntacyo ndi cyo, ko ntacyo nashobora. Noneho umuntu yazatanga commentaire kandi mu by'ukuri wenda nta nubwo abikoze anyanze, ariko nge ngahita muri mindset yanjye niyumvisha ko uwo muntu aje kundwanya, noneho nkatangira kugira ibintu byo gutabuka. Ntabwo rero ari byiza cyane, ariko trouble de personnalité ni ibintu bivurwa. Nimbona ubushobozi buranzajya indera, ariko
noneho ntabwo ndibubakire tu nico nimbona ariko ntituzavuge ngo sinzavuge ngo nzajya indera ngo muhite mutekereza yuko nzajya indera as communifor as a mad. I'm not mad. Nzi ubwenge, nzi neza ibyo nkora, nzi neza ibyo ndimo. Ahubwo gusa nuko indwara zo mu mutwe buriya ni nyinshi, ni nyinshi cyane kandi zigira abantu benshi bavuga ngo buriya ngo twese dufite ibisazi ngo nuko bitahuza dogire ngo dogire ziba zitandukanye. Fine, ntabwo ngiye ntekereza ko mfite ibisazi ariko nshobora kuba mfite trouble mentale wenda iri ukuntu ntabwo nakwihagararaho kandi buriya n'uwihagararaho ukavuga ngo uri muzima 100% ushobora kuba ufite ikibazo ahubwo utabizi. Ngomba kuzajya kwa muganga rero ngabanza nkanareba neza yuko biri tayari, sino nkazambura sigaye nirirwa ntoragura amashashi. Akimana ntabwo yakwemera ko nirirwa ntoragura amashashi. Nkora yoga, nkakora meditation, oya ntabwo natoragura amashashi kameme. Uyu munsi ndashaka ko wenda ako karu kugira ngo nsasire kugira ngo nisobanure ku kiganiro cy'ejo hashize kuko abantu benshi babibonye akagira ubwoba. Mumere noneho ngo kurimo kuvuga amagambo akakaye abenshi bansanze inbox bakambye oya ntuzongere kuvuga kuri ya ntuzongere kuvuga ufite icupa bita bigaragara nkaho wasinze. Nago njya nsinda jewe niba ufite ureba ino video ukaba warigeze kumbona nasinze umpamagare cyangwa se wandikamo hano hasi kuri commentaire uvuga uti uratubeshye ubushize wasindiye ku Murindi, ubushize wasindiye ku Muhima, ejo bundi wasindiye Gasanze, wasindiye Nyabisindi, wasindiye Haye, wasindiye Serena, wasindiye umva ninshaka mbe narasindiye muri Banyahi hamwe bita ngo ni muri Bitmai. Unkutinye kubivuga niba ubizi kuko warigeze kumbona nasinze, nimba warigeze kumbona nasinze ntutinye kubivuga rwose. Ngiye nguhaye uburenganzira ubivuga umbwira igihe wamboneye nasinze. Ntabwo njya mpfa gusinda. Ngiye nasinze narakibabwiye sinjya nsinda, ntabwo mfata umwanya wo gusinda ko ntabwo nabibonera umwanya, mfite inshingano nyinshi ku buryo ndamutse ngiye mu byo gusinda nakwisanga narwaje bwaki. Imagine umuntu umwanya narwaje bwaki kandi mfite Imana. Ikintu wenda uyu munsi nshaka kugira ngo tuvuganeho gatoya ni ukubararikira ikiganiro nsigaye nkora ikiganiro buri ninjoro guhera saa 4 z'amanywa guhera saa 4 za nijoro kugera saa 6 dufite ikiganiro cyitwa urubyiruko ruribaza. Ni ikiganiro twashatse ko kigira umwihariko wacyo ugereranyije n'ibindi biganiro byinshi mukunda kumva amasaha nkariya. Ni ikiganiro mu by'ukuri kimeze nko gusana cyangwa se nko ku abantu benshi bavugaga bati ibiganiro ninjoro turumva abana bacu bumva birabararura n'ibiki ntabwo ari uko ngewe ntekereza ko ibyo biganiro ari bibi ariko bifite ababigenewe babyumva kandi bikabagirira akamaro. Gusa kubera ko urubyiruko narwo rwari rufite rutabasha kwibona muri ibyo biganiro kandi wenda hari abatinda kuryama, niyo mpamvu twashyize icyo kiganiro turapanga turavuga tuti ku wa mbere tuzoya tuganiriza abana b'imyaka 12 kugeza kuri 17, ku wa kabiri n'abana b'imyaka 18 kugeza kuri 23, kwa gatatu na abasore n'inkumi y'imyaka 24 kugera kuri 28, ku wa kane nibwo tugira ikiganiro dushaka kuzamura kuva kuri 28 kugenda hejuru 30 bitewe nyine n'ikigero babitegura gushaka, ababashoni mariye, abari mu ngo, abafite ibibazo bitandukanye. Bya bindi mwumvise ko muri iyi minsi rate cyangwa se imibare y'abagira gutya bagatandukana yagiye izamuka ikajya hejuru. Abo ngabo nibo tuba tugenda tuganiriza ariko tukaza gusanga byaba byiza cyane ari nacyo twakoze ko twatangira kuganiriza abana ibatarinjira muri izo ngo zijye kubasenyukana, ahubwo tugatangira gutegura umwana akiri mu myaka 10 kuzamura. Nicyo nababwiraga ko mukwiye kuzajya mugikurikirana. Ni ikiganiro cyiza, ni ikiganiro kirimo segment enye. Segment ya mbere ivuga kuri secret, aho tubakorera ubushakashatsi bwimbitse ku ngingo runaka bitewe n'ibyo abantu mu kigero cy'imyaka twavuze uwo munsi batekereza ibyo babamo ubuzima bwabo. Hanyuma hakabaho ikitwa vuga oya, iyo ni indi segment ya kabiri. Ya gatatu ni mbwira ndakumva, ndumva harimo segment enye, ntabwo mise nzibuka neza zose nonaha ariko ni segment enye. Icyo kiganiro kiba hehe, kiba ryari?
uretse gato nibuke neza harimo The Secret, harimo Vuga Oya, hakabamo You and Yours, hakabamo na Mbwira Ndakumva, aho twakira ibitekerezo cyangwa se abantu bagisha inama mu buryo butandukanye bitewe n'ibintu baba baraciyemo byagiye bibabangamira bibagora. Hano rero no kuvuga ngo icyo kiganiro kiba kuri Magic FM. Abantu bari mu Rwanda mushobora kucyumva kuri 90.7, 90.7. Hanyuma abari hanze mujye mudukurikira kuri TuneIn, mutwumve, muduhe ibitekerezo, muduhe inyunganizi, munatubwire nyine uko kuntu munatubwire ukuntu mucyumva cyangwa se n'ibyo twakongeramo, ibyo twakuramo se ibintu n'ibyo ngibyo. Ni ikiganiro cyiza cyunganira urubyiruko, ni ikiganiro ariko twifuza kutagumisha muri studio gusa, ahubwo tukakivana muri studio tukakijyana hanze kugira ngo kibashe gusubiza koko ibibazo by'urubyiruko nk'uko bikwiriye. Ibibazo by'urubyiruko rero biratandukanye, usanga hari abafite ibibazo bijyanye n'urukundo, ibibazo bijyanye n'akazi, ibibazo bijyanye n'imibereho muri rusange, ibibazo bijyanye no kumenya icyo bita ngo ni self esteem, ikijyanye no kumenya kwirera, sinzi niba nabyita gute, ni development personnel. Ibyo ngibyo byose tugenda tubyaboroda, tujye mu bibazo inyirizina, kuko akenshi na kenshi tureba tukavuga ngo buriya abakobwa bakiri batoya barimo baraterwa inda, ariko kuba abakobwa baterwa inda ubwabyo ni ikibazo, ariko twakagombye kureba ikiri inyuma y'ibyo bintu. Cyangwa se tuvuge niba ugeze ahantu ugasanga hameze igiti runaka kitari cyiza, nuko munsi mu butaka harimo umuzi w'icyo giti. Ni ukuvuga rero ngo hariya twe dukora tugerageza kwanaliza imizi nyirizina cyangwa se impamvu muzi z'ibibazo urubyiruko rurimo kugenda ruhura nabyo bigenda byangiza ubuzima bwabo. Ni ukuvuga rero ngo haba harimo urwo rukundo, haba harimo ibijyanye n'amafaranga, haba harimo ibijyanye n'ubutunzi, ayo mashuri, uko biga gute, uko baganira, uko bagenda, imibanire, imyitwarire, byose tukabikusanya guhera kuwa mbere kugeza kuwa kane. Tugira icyiciro, mwabyumvise, tugira icyiciro twitaho buri munsi dukurikije imyaka, hanyuma tukagenda tuvuga ngo tugende dushaka ibisubizo. Dushimira cyane ubuyobozi bwa RBA cyangwa se ubuyobozi bwa Magic FM nyine bwatwemereye gutanga uwo musanzu nk'abanyarwanda. Abantu bambona wenda kuri mbuga nkoranyambaga bishobora gutahuka nkagira gutya ariko ntabwo bivuze ko buri gihe mpora nisaza cyangwa se buri gihe mpora ndakaye cyangwa ko buri gihe mpora I am serious, man. Sometimes I get serious, and when I get serious nukuvuga ngo mwebwe nimukaza mutwara ibintu byose uko boye ura no musazi n'umumi oya. Uriya buri muntu aba afite umurongo we. Yongeze ku kinyamakuru kiri serious nyine nka Magic FM, mba serious ntukajya ucikwa, ntabwo ngenda ngo mvanga. Yonje kuri YouTube naho hari content yaho ngomba hari content yaho cyangwa se akaba na editorial line yaho. Ninza se nkatangira kwimerera gutya kandi ntari kuri Radio Maria nkabura ababireba, nubwo nibwo nzaba mfite nuko ngo twagira ngo tubashimire kuba mwakurikiye iyi video, tubararikira kuzamukunda gukurikira kira kiganiro. Ni ikiganiro cyiza cyane, ni ikiganiro kizanye ibisubizo mu buryo bw'imitekerereze, mu buryo buri physique no mu buryo buri palpable. Ntabwo tuzaguma kuriya gusa ngo tujye tuvuga gusa, turashaka ko ikiganiro kizamo n'uburyo bufatika kugira ngo abantu bagikurikira babe bari fit. Nitwa Mugwiza Jerry, reka tuzongere ubutaha. Je suis comme je suis.